배구르군다 루기만나야 추 나와는 도루 고룬가 나 루숨부쾌지 루숨부쾌지 루숨비수바 간디쿠지무 루제라연 나차리에사 상이시야추 윈두샤투루 레나차치라 나차치라라 진체레레시 차투미사차치 롬베수루쿤도 롬베수루쿤도 귀마나야추 과제레랑와니 치무슈루니시 무슈루니시 와루리림베 구제지테카 리오세 nitwa Sebahere Marcel nkaba ndo muhunza bikorwa wa gahunda yo kwigira biri amatsinda kubana n'urubyiruko muri diocese ya Shyogwe yitwa CBS program cyangwa Community Bible Study. Tukishimiye rero kuba tugiye kwigana n'abana bo ku ishuri rya Zion Education Center bo mu cyiciro cya gatatu. Tugiye kwigana nabo iri jambo ry'Imana kugira ngo iri jambo rizajye no ku bandi bana kuko bose badashoboye guhura muri bino bihe. Imana iduhane umugisha. Mana yacu turagushimiye cyane ku bw'abantu twohereje baje kutwigisha ubutumwa bwiza. Turagushimiye cyane kandi ko watumye dutsinda mu bizamini uzaduha amanota meza urikwigisha ubutumwa bwawe tuzakura tugwiza ubwenge dushimwa n'Imana n'abantu kandi turagushimiye ko kuri izi saha dukomeje kuba tukiriho waturenze icyorezo cya coronavirusi urinda nawe ngaho baje kutwigisha ubutumwa bwiza kandi Imana uzakomeza unakiturinde ababyeyi bacu baba bagiye ku kazi ubarinde mu nzira babagenderamo kumva impanuka nyinshi ariko twagirwa amahirwe tukabona ababyeyi bacu ntabwo bari bazirimo Imana nshuye turagushima kubw'ibyo byiza byose wadukoreye tugiye kugushimira n'ijambo ry'Imana tugiye kwiga ukomeze utube hafi uturinde ahantu hose uduhe ubwenge nk'ubwahaye umwana Salomo tubisabye kwizera ku izina ry'Imana Data Mutagatifu Amen. Ngiye gusoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana kandi ashaka abana badusomere. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Igitabo cya Matayo, igice cya kabiri, kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu. Yesu abanyabwenge baramya Yesu. Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'i Yudaya ku ngoma y'umwami Herode. Haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba bajya Yerusalemu baraza bati umwami w'Abayuda wavutse ari hehe ko twamubonye inyenyeri ye turi iburasirazuba none tukaba tuje kuramya umwami Herode abyumvise ahagarikirana umutima nabi Yerusalemu bose ateranya abatambyi bakuru n'abanditsi bose b'ubwo bwoko abaza aho Kristo azavukira aho ariho bati ni i Betelehemu mu gihugu cy'i Yudaya niko byanditswe n'umuhanuzi ngo
nawe Betelehemu ho mu gihugu cya Yudaya. Nukuri nturi Matayo, nturi mutoya mu midugudu ikomeye ya Yuda, kuko muri wowe ari ho hazaturuka umutware. Uzaragira ubwoko bwanjye bw'Abisiraheli. Ninde wundi uzi gusoma neza muhungu? Nuko Herode ahamagara abanyabwenge rwihishwa abasobanuza neza igihe baboneye ya nyenyeri, abatuma i Betelehemu ati, nimugende musobanuze neza iby'uwo mwana, nimumubona muze mubimbwire nanjye njye kumuramya. Bamaze kumva umwami baragenda, kandi ya nyenyeri babonye bakiri iburasirazuba ibajya imbere, irinda igera aho uwo mwana ari, ihagarara aho. Babonye iyo nzu basangamo umwana hamwe na nyina, barapfukama baramuramya, maze bahambura imitwaro yabo, bamutura amaturo y'izahabu n'icyome n'ishangi, baburizwa n'Imana mu ngozi gusubira kwa Herode. Banyura iyindi nzira basubira iwabo. Bakiremeje ijambo ry'Imana. Mwakoze cyane rero abana. Rero nk'uko mwabonye, twamaze gusenga tukiga ijambo ry'Imana, mukaba mwasomye, mwakoreye mu matsinda mugasoma ijambo ry'Imana. Ndagira ngo mbabaze ibibazo kugira ngo ndebe ko mwabyumvise neza. Ikibazo cya mbere, ni bande babonye iriya nyenyeri? Abanyabwenge. Nakoze cyane. Ikindi, inyenyeri yahagaze hehe? Aho Yesu yavukiye. Inyenyeri igeze aho Yesu yavukiye, yarahagaze, nuko irahagarara. Cya gatatu, uratekereza ko abari bakurikiye inyenyeri bavuze iki babonye Yesu ubwa mbere? Barapfukamye baramuramya. None rero, iri jambo ry'Imana tumaze gusoma ni irijyanye n'inkuru nziza y'umunezero, kubera yuko umwami Yesu nyine yavutse. Amaze kuvuka, abanyabwenge bari batuye ahantu kure cyane baravuga bati, dukwiye kujya kumuramya. Baza bayobewe n'inyenyeri, bagera aho umwami Yesu yavukiye. Twasomye ku murongo wa 10 muri Matayo igice cya kabiri ngo babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane. Mwumvise, babonye inyenyeri igiye kubayobora baranezerwa cyane, kuko bagiye kugera ku mwami wacu Yesu. Mwumvise, ubwo rero namwe mukwiye kunezerwa cyane muri bino bihe bya Noheli, mukishimira umwami Yesu ko yatuvukiye, kugira ngo aduhe ubugingo, kugira ngo adukize ibyaha, kugira ngo aduhe umunezero, kugira ngo duhe n'umugisha. Mwumvise, ubwo rero ndagira ngo n'umurongo wa 10 tuzirikane twese, uravuga ngo babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane. Murongo wa 10, Matayo cye cya kabiri, murongo wa 10 ngo babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane. Musubiremo. Babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane. Musubiremo cyane.
babonye nyenyeri barahinzerwa byanditse he Tayo igice cya kabiri umurongo wa 10 murongo wo kuzikara mwahumvishe mwafashe mutwe babonye nyenyeri baranezerwa cyane ndashaka umwana umvugira kandi akavuga cyane Ayo igice cya kabiri umurongo wa 10 haravuga ngo babonye nyenyeri baranezerwa cyane Nyabikoze ubwo rero namwe mukwiriye kunezerwa cyane kubera ko umwami Yesu yagize gute yatuvukiye babonye nyenyeri baranezerwa cyane abanyabwenge barishimye ko nyenyeri giye kubajyana aho Yesu ari sibyo ubwo rero namwe mukwiye kuzajya mu mwiga ijambo ry'Imana mukarifata rikabatera kunezerwa kandi mugashima umwami Yesu cyane mwabyumvise ubwo rero tugiye kugana ku musozo w'inyigisho yacu ubundi naho ubutaha ubwo rero ngiye kubasengera kugira ngo umwuka w'Imana abane namwe sibyo dusenge mwami Imana yacu turagushimye kuri uyu munsi mwiza uduhaye wo kugira ngo twigane ijambo ryawe n'aba bana bawe bakiri batoya icyo twifuza kuri bo nuko bakurira mu ijambo ryawe kugira ngo bazabe abantu barerere mu ijambo ryawe kandi bazabe abantu bakomeye bakubaha kandi bafasha itorero bagafasha n'igihugu cyacu nkuko abanyabwenge banezerewe cyane babonye iyo nyenyeri ibajyana aho umwami Yesu yavukiye natwe niko tunezerewe n'aba bana ubwo twitegura kwizihiza umunsi mukuru wa Noheli twibutsa kuvuka kwa Yesu uzaba umusibejo natwe turagira ngo uduhe ibyo byishimo kandi natwe twigishe kugutura nkuko abanyabwenge baje kukuramya bakanagutura amaturo ibyo bidukore umwami Yesu kandi ubwo tugiye kuva dutashye uduhe umugisha ko bwa Yesu Kristo umwami wacu Amen, amen.